Mu ntanzi za Parike y'Igihugu y'Ibirunga, mu murenge wa Bigogwe ho mu karere ka Nyabihu, abaturage batuye muri aka gace, by'umwihariko abo mu kagari ka Basumba, bavuga ko kuba bataragiraga ikigo mbonezamikurire cy'icyitegererezo muri aka kagari, wasangaga abana babo birirwa bazerera ku misozi. Abana ino baba babayeho nabi kuko babyukaga barabunga mu nsisiro, bakirirwa basa nabi. Kubera ko twabonaga ino ari ku ishyamba, nta terambere ryari ririyo, tubona iri rerero riraje gusa, dushima Imana. Aho amarerero yaziye, twabonye abana bacu bafite isuku. Umwana ajya ku ishuri akaza atandukanye n'utarigeze agera mu irerero, kubera ubumenyi yavomye mu irerero. Urugo mbonezamikurire rw'icyitegererezo rwa Basumba rwubatswe muri aka kagari, aba babyeyi bavuga ko rwabereye igisubizo abana babo. Rwatangiye kwakira abana mu mwaka w'2021, rutangiranye abana 150, kuri ubu bageze kuri 680, harimo n'abakurikiranirwa mu ngo, bose bakaba bahabwa serivisi mbonezamikurire zikomatanyije. Uwizeye Debora ni umuhuzabikorwa w'urugo mbonezamikurire rw'icyitegererezo rwa Basumba. Uyu munsi duteraniye aha ngaha dufite ibyishimo byinshi by'uko dufite abana bashoje icyiciro cy'amashuri y'incuke, bakaba bagiye mu cyiciro cy'amashuri abanza, aho bagiye gukomereza urugendo rwabo rw'amasomo. Abo bana rero bari mu byiciro bibiri bitandukanye. Dufite ba bana bigira hano mu rugo rw'icyitegererezo 36, tukagira n'abana bigira mu ngo mbonezamikurire zo mu ngo, izo twita home based mu rurimi rw'amahanga. Abo bana nabo barahari 21. Ubwonko bwabo bwarakanguwe kandi bukangurwa ku gihe, kandi bukangurwa n'ababihuguriwe bazi neza uko bikorwa. Muri make, twizeye tudashidikanya ko umusaruro bazatanga uzaba ushimishije. Tuyishime Etienne wari uhagarariye umuyobozi wa Reach the Children Rwanda, ari nayo yubatse iyi ECD y'Abasumba, yasabye n'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga nabo kubazana muri iyi ECD. Haba abana bafite ubumuga butandukanye, abana bafite ibibazo bitandukanye, nabo bahawe ikaze mo hano. Ababyeyi muzi bafite abo bana, icyo mubashishikariza nabo bazi, sibyo? Nabo ni abana nk'abandi, nabo bafite uburenganzira bwo kwitabwaho, bafite uburenganzira bwo kwiga, bafite n'ubushobozi bwo kugera no ku byo abandi bose bageraho. Muri rusange, abana basoje icyiciro cy'incuke muri iyi ECD, ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu bukomeza gusaba ababyeyi gukomeza kuba hafi aba bana no mu gihe bazaba batangiye amashuri abanza. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda.